Muraho neza ndabasuhuje mwe mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro tugenda tukugezaho uko bukeye n'uko bwije mu mpande z'igihugu zigiye zitandukanye. Ndagusuhuje cyane mwa bantu mwe, impanuka zikomeje kwiyongera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nk'uko uri kubona muri sikirini yawe. Iyi ni impanuka yari ibereye mu karere ka Rubavu, yaje guhitana abantu 15 bose bahasize ubuzima. Mwa bantu mwe, imihanda yo mu Rwanda cyane cyane umuhanda uva Kigali werekeza Rubavu, wagira ngo sinzi umuzimu wawuteye, wagira ngo sinzi abazimu bari muri uwo muhanda. Ntabwo hashira iminsi 2 hatabaye impanuka ngo kandi ihitana ubuzima bw'abantu. Iyi modoka yo mu bwoko bwa Twasiteri yari itwaye abagenzi bageze kuri 15, ikoze impanuka 5 bahita basiga ubuzima. Abasigaye cyangwa se abaje gukomereka bahajyanwe mu bitaro bya Gisenyi. Ni impanuka yari iteye ubwoba cyane, ni impanuka yaje kubabaza abaturiye hariya mu karere ka Rubavu. Iyi mpanuka yaje kubera ahitwa ku Nyundo. Iyi modoka niho yaje gukorera iyi mpanuka, 5 bose bahita basiga ubuzima. Mwa bantu mwe, umuhanda Kigali Rubavu ukomeje gutwara ubuzima bw'abantu benshi cyane. Ni ibintu bikomeje kubabaza abantu benshi cyane. Mwa bantu mwe, kandi aya ni amakuru yaje kwemezwa n'umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriba, Tuyishime Jean Bosco. Yatangarije Kigali Today avuga ko iyi modoka yaje kugera ahitwa ku Nyundo igakora impanuka, abasaga 5 bose bagahita bitaba Imana, abandi basigaye bakajyanwa mu bitaro bya Gisenyi. Mwa bantu mwe, izi mpanuka ziteye impungenge, ziteye ubwoba cyane, by'umwihariko mu muhanda uva Kigali werekeza Rubavu. Ndagira ngo mbwire abashoferi bakorera uyu muhanda kwigengesera ndetse bakagenda neza, kuko uyu muhanda sinzi ikibazo urimo. Mwa bantu mwe, ibintu birago biraza koroha muri uyu muhanda uva Kigali werekeza Rubavu. Mu kwezi kumwe uyu muhanda uhitanye abarenga 30 bose basize ubuzima. Nta cyumweru kinyuzemo indi mpanuka ibereye mu karere ka Rulindo igahitana ubuzima bw'abarenga 20. None umva n'iyi ngiyi nayo ibereye mu karere ka Rubavu, ihitanye ubuzima bw'abantu 5. Ese ni ibiki biri kubera muri uyu muhanda? Ni ibintu bitaraza koroha na gatoya. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa wa Nyakiriba yongeye gutangaza ko iyi mpanuka yabereye ahitwa ku Nyundo, havuyemo umuntu umwe gusa utaje gukomereka, nta n'ikibazo na kimwe yari afite. Mwa bantu mwe, abagera kuri 14 nibo bakomeretse, abandi 5 bitaba Imana. Ni inkuru yaje kubabaza abantu benshi cyane, ubwo urumva ko abantu 9 nibo basigaye bari kwitabwaho n'ubuganga, barwariye hariya mu bitaro bya Gisenyi, bakomeretse ku buryo bukomeye cyane. Umuntu umwe niwe wavuyemo, nta gisebe na kimwe afite, ameze neza, ndetse uwo muntu yaje gutangaza ko nta n'urugingo na rumwe ari kubabara, ahantu hose ameze neza. Reka twihanganisha abakomerekeye muri iyo mpanuka ndetse n'abahaburiye ubuzima, dukomeza kwihanganisha imiryango yabo. Iyi mpanuka yari iteye ubwoba cyane, ni impanuka yari ikomeye ku buryo iyi modoka ya Kwasiteri yaje guhirima, nayo yangiritse mu buryo bukomeye cyane, ku buryo itazongera gusubira mu muhanda ukundi. Impanuka zikomeje kwiyongera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, si mu muhanda uva Kigali werekeza Rubavu gusa. Ku munsi w'ejo bundi, imodoka itwara abanyeshuri mu karere ka Kamonyi nayo yaje gukora impanuka mu buryo bukomeye cyane. Si izo mpanuka gusa ziri kuba mu karere ka Gicumbi, naho haje kubera impanuka iteye ubwoba cyane, aho imodoka yo mu bwoko bwa Hoho yaje kugonga agahiyasi iragakandagira, 3 bari barimo bose bitaba Imana.
izi mpanuka zikomeje kongera umuvuduko hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ese barakora iki ngo bazigabanye cyangwa se bazirinde? Ibyo ni ibintu abantu bose dukomeje kwibaza. Ese ni ikibazo cy'abashoferi cyangwa ni ikibazo cy'ibinyabiziga bitojeje ubuziranenge? Mwa bantu mwe, abantu bakoresha imihanda bakomeje guhangayika cyane. Reka ngushimire uwo tubanye muri iki kiganiro, by'umwihariko ukaba wakanze kuri buto ya subscribe, wibutse gukanda like, share ndetse na comment kugira ngo breaking news uzajye uzibona mu ba mbere. Njye mwari kumwe muri iki kiganiro, nitwa Pacifique. Kora subscribe niba utarayikora. Ndabakunda cyane, ukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.